ngikurumbi isina rya Yesu taka satani itangaza ryo kubika yango wabita bibisi uramenyesha inshuti n'abavandimwe ku mukecuru wabo ufite imyaka 130 yitabye imana ukabumenyesha pastor stupid gasikiri mama gasikiri Yesu sengero bazazifungura ryaje nzajye mbonkwepana na leta ngenda njya kwigisha ahantu kugira ngo nsenge koko menye ejo hazaza hanjye se kumvise umutima ibikoba biri kunkuka nta kibazo giharira kiyaba cyari gihari uriya muhanuzi waduhanuriraga aba yabimbwiye reka umutima muracyakomeza kunkubita sinzinde birabi byuya Funguzo bavuze ko tujya turubika hehe. Bareka mbategereze wenda bari hafi kuza. Uko disi yasengaga neza mana nkumva ndafashije. Agakobwa kari gafite ijwi ryiza kakaririmba. Ariko mana hari ahantu dusengera. Mana ntidushaka tubireke biriya bintu byo kugenda twihishahisha ngo turi kujya gusengera mu buvumo. Kuri buriya bashinzwe umutekano bashobora kuzatuvumbura barangiza nanone asike ariko wenda ntibazatuvumbura none se wa mugabo were ko ntiyabitubwira baramutse bagiye kutuvumbura shanye yandi kumva ibikoba binkuka pe sinzi ikibazo none nahuye nacyo iyi minsi ni ukuzagura bibiliya nayo kanako karansebya pe siko hari amagambo basomaga isezerano rishya ya kera nako sindibona ngaha muri ka kandi isezerano rishya rya kera naribona nzagura bibiliya nziza pe karansebya nonse mama ko mbona wihebye utaramenye inkuru mbi nkuzane ngikuru mbi isina rya Yesu taka satani akaba dayimoni ku kigihe cyose bankurikirana inkuru mbi se bwoko iki isina rya Yesu toka dayimoni subiri iyo wavuri kumbi ayo makuru yakuye hehe kandi akikubera ko usigaye uri ikirara niyo mpamvu usigaye uzana ibintu biterekeranye uretse ubutaha nzakujyana nawe tujyane gusenga aho tujyana gusengera soni ngo inkuru mbi urufunguzo ubundi ruri hehe ngo mbanze nkingure n'ukuri ako ubundi iyo nkuru mbi ni iyihe banza uyimbwire mama winjijisha ngo ujyana gusenga shwishwishwita sinajyayo reka reka muri iki gihe cya korona reka reka ibyo bisubizaho bikuye ariko noneho wamenya ari wowe mudayimoni wari unkurikiranye ni ukuri kandi koko nje bikuba binkuka none si iyo niyo nkuru mbi warunzaniye koko ngo wanga kujya gusenga umva ndangiraho urufunguzo warubitse di ubundi ubone kunza nawe ayo mateshwa yawe nabo badayimoni basigaye barakuzuye ndaje ngo ufate ngusengere buretse baragusohoka mureba ugize ngo umva nkubwire none inkuru mbi nari nkuzanye uzi ko nyogokuru uzanye yitabye imana uhe none se dufite bangahe mama
utambwira ko ari nyogokuruza wawe wa undi ufite imyaka 130 ngo yitabye imana ayo makuru se wawe wabwiwe nande ayiwe bibwiwe nande fungura radio rebese ngo ufungure radio numve kafungure numve itangazo ryo kubika umuryango wabita ibibisi uramenyesha inshuti n'abavandimwe ku mukecuru wabo wari ufite imyaka 130 yitabye imana ukamumenyesha pasta stupide gasikiri na pondo kandi abo gushyingura ntabwo biriho nguki uwo mukecuru azashyingurwa nyuma yaguma mu rugo mana yanjye inshuti n'abavandimwe natwe tubafashe mu mugongo mukomeze kwihangana igendere ntakunda imana yo mu ijoro izaguhereza ryiza ngo gushyingura ntabiriho ese uwo mukobwa we watangaga itangazo we ntiyasaze kuki se bitariho none se bazamubika ni ibishyimbo cyangwa ibigori byeze ubu ngubu bagiye guhunika kugira ngo bazabirye mu gihe cy'impeshyi yesu ukazagenda nawe amwishyingure niba ari byo niba ari bwo watanze itangazo gutyo urumva se atari kubeshya abantu ngo ntabiriho bavuga ko imihango yo gushyingura itagomba kurenza abantu 15 none yarangiza nawe ngo gushyingura ngo ntago ngo biriho ntibiri hose ngo kubera iki icyo wabirinda ko ari akavuyo no kugenda muri abantu 15 ubu se urumva hariho pasita situpidi hakaba hariho bondo vumbunzira nawe akuma umuntu waranse umuntu w'imyaka 130 niwe umurijije nawe narayigejeje ubu se twe tuzageza kajya no kwirira ibishumba kibye kikabitsimbana nanyi nese mbirishura mbikira nyibutike ura mucuzi ni nganze zajya murebera abaje ariko ndaje ndasubira yancanga kana urabona ngafite abakira benshi kuba arimo nabajura aka kazi nanjye kuko mucunje ndakihaye kuko ura mucuzi ni niga yanjye kubyara abakobwa 15 udafite nicyo kubatungisha urabona ngo akaraza gusa akantetaho ntabwo uzi ko wa mukecuru umwe wajya kujya gusabiriza imiceri yitabye imana umwe ufite imyaka 130 ese mureba ngo umuzungu uretse gato nushushe uvuga ngo iby'umuceri hari izabaye umuceri kubwo tuzarya utugati dukura umundi muceri ikamufashe kurira rwose No. Uko no gushinyagura ubura naze turere mu yihete uko no tujya kurira no cyarahanga ngo uko turi muri uko ndiro bari kunyigana
wihanze nitamo ayi ashi mundu za imana Yesu ayi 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 Bebera nkabo ubundi bazi ko isaza guma mu rugo zanjye none bicaye ha ngo ni baraseka wanjye ni korali bahimbiye hanga ariko ndaje nanjye nigira ushinzwe umutekano ndabakuraho amafaranga sengero barazifunze ntanuwemerewe gusengera mu rugo nze mbereka ibyo mbakoresha niko finali hari n'ibipapuro do ndo ariko uyu munsi yanyu ndaje nyakenyerereho sha ipantaro nyizamure Sumwebwe muri muri Sema asikirimo Asikirimo kugira aba Ndamutsuje gumuje ngajanga gakanyine yapfu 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 Sau nu am găsit zacul, n-am jumătate de cremă. What? Eh? E corarira. Mă tăcuandica, tăcuandica, mă jetoi chiar să mă afeți la coșie cu. Jesu! Căci mi-a afeat la nora cu să te sară. Mă simt de așa de cu ijanir, eu nu știu ce cu șiru. Ia puie. Ai, e să nu am să știu, nu cu zâmba gimeți. Nu am
Ibindi, mukuru muri kurangira ujonga shwanga. Batakamwe kuko numwa bujari kuri. Tumwe tikwira ngihene